Igitabo cy'intangiriro umutwe wa 28. Nuko Izaki ahamagaza Yakobo, amuha umugisha, amudekeka amubwira ati ntuzashaka umugore mu bakobwa b'i Kanahani. Haguruka ugende ujye mu kibaya cya Aramu kwa sokuru Betuweli, uzahishakira umugore mu bakobwa ba Labani nyokorome. Imana nyir'ububasha niguha umugisha, iguhe kororoka no kugwira, uzaba ikoraniro ry'imiryango. Wowe n'urubyaro rwawe izabahe umugisha yahaye Aburahamu, kugira ngo uzatunge igihugu wimukiyemo, igihugu Imana yahaye Aburahamu. Nuko Izaki yohereza Yakobo, aragenda ajya mu kibaya cya Aramu kwa Labani mwene we Betuweli w'Umwaramu, akaba musaza wa Rebeka nyina wa Yakobo na Ezawu. Ezawu azirikana ko Izaki yahaye umuhungu we Yakobo umugisha, akamutegeka kudashaka umugore mu bakobwa b'i Kanahani, akanamwohereza mu kibaya cya Aramu gushakayo umugore. Abonye kandi ko Yakobo yumviye se na nyina, akigira mu kibaya cya Aramu, noneho Ezawu amenya atyo ko Izaki atishimiraga abakobwa b'i Kanahani. Nibwo asanze Isimaheli ngo acyure Maharata, umukobwa wa Isimaheli mwene Aburahamu. Maharata uwo yari mwene se wa Nebayoti. Nuko Ezawu amuharika abagore bandi yari atunze. Yakobo arota. Yakobo rero ava i Berisheba agana i Harani. Aza kugera ahantu araharara, kuko izuba ryari rimaze kurenga. Yenda ibuye ry'aho hantu araryisegura, maze araryama. Aza kurota abona urwego rushinze ku isi rukagera ku ijuru, abamarayika b'Imana barumanuka bakaruzamuka. Nuko abona nguyu Uhoraho amuhagaze iruhande, amubwira ati Nduhoraho, Imana ya Aburahamu, Imana ya Izaki. Ubutaka uryamyeho nzabuguha, mbuhe n'urubyaro rwawe. Abazagukomokaho bazangana n'umukungugu wo ku isi, bazisanzurira mu burasirazuba no mu burengerazuba, mu majyepfo no mu majyaruguru. Amoko yose y'isi azaherwa umugisha muri wowe no mu rubyaro rwawe. Dore ndi kumwe nawe, nzakurinda aho uzajya hose, kandi nzakugarura muri iki gihugu. Sinzagutererana kugeza ubwo nzaba nujuje ibyo nakubwiye byose. Yakobo ava mu bitotsi, ariyamirira ati mu by'ukuri Uhoraho ari aha hantu, ariko njye nkaba ntari mbizi. Ubwoba buramutaha, ati mbega aha hantu ko hateye ubwoba. Aha hantu si ikindi kitari inzu y'Imana. Aha hantu niryo rembo ry'ijuru. Nuko Yakobo arazinduka, yenda rya buye yari yiseguye, araryegura ararishinga, arisukamaho amavuta ku isonga. Aho hantu ahita Beteli, ari byo kuvuga inzu y'Imana. Ariko mbere uwo mujyi witwaga Luzi. Nuko Yakobo arahiga ati Imana niba turi kumwe ikandinda muri uru rugendo ndimo, nimpa ifunguro ikampa n'umwambaro, ninsubiza amahoro kwa data, Uhoraho niwe uzambera Imana koko. Iri buye nshinze rizaba inzu y'Imana, kandi mu byo uzampa byose nzajya nkuraho 10% nkiguture.